Twihute, kipe ya Rayon Sport ku munsi w'ejo yatangaje ku mugaragaro ko yasinyishije umukinnyi Shadrack Bingi, rutayizamu. Uyu mukinnyi rigani biratunguranye cyane nyine iyo ubonye umukinnyi yageze mu Rwanda, uribaza se nka Rayon Sport muri Daring Club Motema Pembe yagezeyo ryari? Yamenye gute uyu mukinnyi ko ahari? Ni rutayizamu, bamenye bate? Bamuzanye bibasabye iki? Ese afite izihe karita? Twagiye muri zandani. Yego, zandani. Uyu musore yitwa Shadrack Bingi Belo, mwataka w'umukongomani, agomba kuba afite amazina atatu. Cyane. Iryo ni itegeko. Shadrack Bingi Belo, ahagana mu kwezi kwa kabiri, uwitwa Mucyo Anta Biganiro wabaye umunyamakuru yavuye muri Australia yerekeza muri Congo Brazzaville. Ageze muri Congo Brazzaville, mu mujyi nyine wa Congo Brazzaville, rero Brazzaville, yaguze dekoderi ya hariya muri Congo Kinshasa, kuko Kinshasa na Brazzaville zitandukanwa n'uruzi rwa Fleuve Congo. Ni ukuvuga ngo ni imijyi ibiri yegeranye nk'uko wavuga Goma na Gisenyi. Harimo gusa uruzi rwa Fleuve Congo, nk'uko wenda hariya naho harimo Ikivu, ni uruzi gusa. Nawe Anta yaragiye afata umwanya areba abakinnyi, kuko yaba umu agent. Hari abakinnyi batandukanye, hari ama match zitandukanye zo muri Congo. Yambwiye ko afite abakinnyi batandatu muri Congo. Uyu mukinnyi rero witwa Shadrack Bingi Belo yatangiye kuvugana nawe, umusore wa DSMP, kubera ko yari yarabonye profile ye, abona umwaka washize yatsinze ibitego 15. None abona n'iyi saison umwana ari kwitwara neza. Yambwiye ati icyo gihe yari ageze nko mu bitego 6, kuko iyi saison ishize yatsinze ibitego 10. Avuga ko iyi bashoje. mu mikino 45 yakiniye DSMP muri izo saison zombi, yayitsindiye ibitego 20 umukino bitanu. na bitanu umukino 45. Yego, imikino 45 yatsinze ibitego 25. Urumva ko ari prolific. Kuko saison yabanza yatsinze 15, iya kabiri atsinda 10. 10. Baraganiriye, aramubwira ati byaba byiza nkujyanye mu Rwanda kuko hari amakipe atanga amafaranga. Umwana aramubwira ati ntabwo byakunda, njyewe mfite izindi offre ahandi, ntabwo naza mu Rwanda, nta mafaranga ahari, ntabwo ariho nifuza gukina, kuko ni n'umwana wari ufite n'ama ambition yo kuzabona ama ekipe akomeye, kuko yaranavuga ati nibitanakunda nzabanza nikinire CHAN, niyo naguma muri Congo nkajya mu ikipe yenda irenze DSMP. Ubundi Daring Club Motema Pembe niyo club muri Congo ifite n'ibikombe byinshi, ni ikipe y'izina rikomeye cyane. So icyo Anta yakoze ni ugutegereza saison irarangira, ategereza ko wa mwana ahindura ibitekerezo, ariko abanza kuvugisha perezida w'ikipe uyu mwana yarerewemo. Buriya Daring Club Motema Pembe ntabwo ariyo yareze uriya mwana. Uriya mwana yarezwe n'ikipe yitwa Imana. Imana. Ikipe yitwa Imana yamureze, yari yaramutije Daring Club Motema Pembe imyaka 2. Iyo myaka 2 rero yari Yari irangiye, umwana yagomba gusubira muri club ye yitwa Imana, Imana. Ikaba ari imugurisha. Anta rero yagombaga kudealinga na club ya Imana, ntabwo agomba kudealinga na Motema Pembe. Motema Pembe rero yari irimo irashaka kumusinyisha, amafaranga yashakaga guha Imana niyo Anta yaperereje aramenya, abwira perezida wa Imana ati ayo mafaranga naguha ahantu bamuha amafaranga arenze. Arenzeho. Yaraje aganira na Tadeyo na Prosper na, sorry, na Tadeyo na Muvunyi, arabwira ati nabaha umwataka mwiza ufite ibitego 25 muri match 45, umwataka ekipe ya Kongo ya CHAN yifuzaga gukoresha, afite imyaka 20 mu byangombwa, nubwo wenda mu by'ukuri wenda yaba ari nka makumyabiri n'ingahe. Baraganira ikiganiro, bitangira bafite ikibazo cyo kuvuga ngo aya mafaranga ni menshi. Arababwira ati ntabwo ari menshi, kuko ni umwataka muto, ni umwataka utsinda, ni umwataka uvuye mu ikipe ikomeye yo muri Congo, nimwishyure. Uzi amafaranga bamuguze? Ubwo niyo ngezeho. Yaguzwe 30,000 by'amadolari. Yashyize amanyarwanda, Lorenzo, ugakuba igihumbi Nka 44 million urebye. Kazi babwire, kuko iyi ni record Zuzuye muri Rayon neza, ariko Sport. ni mazu. Iyi ni record Rayon Sport bwa mbere 30,000 itesha umukinnyi by'amadolari. uhenze. 30,000 by'amadolari ku isoko ry'ubu ni 43,196,000. Ni nka 44 million. Hafi aho. Ni nka 44 million. 43,196,000. Bwa mbere Tadeyo yambwiye ngo. Kuva umuziki nyarwanda watangira, nibwo Rayon Sport ishyuye amafaranga cyane k'umukinnyi. Bwa mbere Rayon ntirishyura Mu amafaranga. mateka y'umuziki nyarwanda. Kuva no mu Rujugiro filime yakora ku y'Abanyarwanda. nanga. Jamais vu. Nibwo Rayon Sport yishyuye amafaranga menshi. Ubwo Menshi. ni club record muri recrutement. Miliyoni Nibwo bwa mbere 30,000 itanze amafaranga by'amadolari. menshi cyane. Amafaranga menshi. Ayo mafaranga, Muvunyi yemeye gutanga kimwe cya kabiri, 15,000 by'amadolari, Tadeyo agatanga 15. Uti babikoze gute? Rero babwiye uyu mwana bati: "Twebwe turaguha 15 by'amadolari nonaha, ejo asinye. Ibindi 15 tuzabiguha nyuma ya Rayon Day," kuko bategereje kuzabona amafaranga menshi nyine azava mu matike. Baravuga bati Anta, kuko nawe arabizi ko Rayon hari ukuntu yaguheza, Anta arabwira ati: "Ngaho nimugabane ibyo 7,500, 7,500, muduhe 15." Hanyuma ibindi 15 bisigaye, Muvunyi, nsinyira sheke kuri konti yawe y'amadolari ya 7,500, na Tadeyo kuri konti y'amadolari Ampe 7,500. ansinyire ya 7,500. Nimwe nzishyuza, ntabwo nzishyuza Rayon. Rayon Sport. Kuko iyo umuntu aguhaye sheke niwe wishyuza. Cyane. Bivuga ngo ayo mafaranga naboneka kuri Rayon Day bazayafata bayamuhe, fine. Ni mu mazina yabo. Ni mu mazina yabo, ntabwo ari mu mazina ya Rayon. Barabyumvikana. Uyu mupeti rero yahawe umushahara w'2000, sorry, wa miliyoni 2 z'amanyarwanda. Miliyoni 2 z'amanyarwanda, pana 2000 by'amadolari. Miliyoni 2 z'amanyarwanda niyo azajya ahembwa buri kwezi. Uyu mwana Shadrack Bingi Bello azabana mu nzu n'abandi bakinnyi batatu b'abanyamahanga ba Rayon, inzu Rayon Sport izishyura, ikabashyiramo n'umukadogo ugomba kuhapigira umusosi. Rayon Sport ikabamenya aho bazaba baba muri iyo nzu. Uyu mwana yahawe icyo bita treatment y'umukinnyi ukomeye. Ni umukinnyi ukomeye. Shadrack Bing Bello, uti aya mafaranga biragenda bite? Nukuvuga ngo Anta Biganiro mu 30,000 by'amadolari yahaweho 15% yayo, angana n'4,500 by'amadolari. By'amadolari. Ni hafi miliyoni 6 na 700 gutyo. Deal nzima ku Miliyoni 6 na 700 zijya kuba 7, niyo ya Anta muri za 44. Noneho andi asigaye, ubwo urumva ni 85%. Azagabanywamo pasu 50 kuri 50. Umukinnyi afata 50, ya club yitwa Imana yo muri Congo nayo itwara 50. Nahoze mbibara nijoro, mbona umwana azafata nka miliyoni 18,500,000, n'ikipe ifata miliyoni 18,500,000, Anta afata nka miliyoni 7. Hanyuma umukinnyi yasinye imyaka 2. Rayon Sport mu kiganiro n'itangazamakuru yatangaje ko izasinyisha abakinnyi batatu. Rutahizamu arabonetse. Abandi bakinnyi bagomba kwinjira muri Rayon Sport hari Abandi abo muzi? batatu utabariyemo Abedi barimo gukusanya amafaranga ye, ubwo hasigaye abandi babiri. Hasigaye abandi babiri. Rigani yavugaga ngo mu center back na nimero 6. Tadeyo twaganiriye ku mugoroba, yambwiye ko Rayon Sport igomba kugura umukinnyi nimero 6 mpuzamahanga, six ya match uteye ubwoba. Utera gatandatu. Six ya Ugomba match. gusimbura Majaliwa. Nabwo se ko Richard Suleiman yahakina? Dafera. Nabwo nuko mwazanye umwana wo muri Mukura witwa Aimable, barambwira ati: "Cira birarura." Aimable yakoze Have. imyitozo. Sigaho, have, have, have. Bamwe ati gatandatu mpuzamahanga igomba kuba iri hariya. Confederation si imikino. Yambwiye ati: "Abareyo, Lorenzo utegura ka kanyenyeri, niba mwumva hari icyo twakoze na Muvunyi, namwe nimugure Abedi, ni miliyoni 40." Twabaguriye rutahizamu, muguru uzajya umupanga. Ijoro ryakeye mwatanze miliyoni 5,500,000, hakenewe 40. Wenze mu kanya arababwira akanyenyeri, Abedi agomba kuba ari ku 10, ari mu bitugu byabo, afatanya n'uriya mujene witwa Sheli. Ubundi rero ngo ukuntu ushaka gukina, ngo gatandatu azajya akina ari wenyine. Ari ari solo. Bere Abedi na Sheli bajye imbere ye, urimo urabibona? Mohamed Sheri na Abedi. Gatandatu ngo bazagura urukuta, ntabwo bakeneye ngo support ya nimero 8. Miraille. Ubwo bazakina ta Ego ni ta ta bavugaga. ni ya T-shape. Azajya ahagarara wenyine, ari imbere uwo bita Abedi Abedi n'uwo bita na Mohamed Sheri. Sheri. Noneho ziba tatu izajya ishora imbere. Ziriya mbaraga. Izajya ifata uwo bita Fornganye, ifata uwo bita Shadrack Bing Bero, ifate n'uwo bita Basane ku ruhande. Nuramuka ucitse, Rayon uzagenda utwara igikombe. Yakubaga yasaze n'ibindi bintu. Ubwo uzi benshi abantu igiye kumanura. Uwo bita Emery Bayisenge ari mu biganiro, agomba kuza nk'umusimbura w'umusimbura. Emery Bayisenge ari gukora umwitozo uteye ubwoba hariya kwa ba Boateng. Aimable Nsabimana, perezida yambwiye ati: "Nubwo hari ibyavuzwe bitameze neza, Ariko turamuganiriza, turamukomeza, ni umudefanseri turamugumana. mwiza, turamukipinga." Uwo bita Rivardo wa Gasogi, Kensi Ndamubona. rwose ushatse watumiza inyama. N'icyo kunywa, amafaranga urayabona vuba. Uyu munsi ashobora no kurara asinya. Zandani mfite. Muri Rayon Rivaldo ashobora kurara asinya Ndamubona uyu munsi. umudefanseri w'urutito. Nibitinda, iki cyumweru kirashira Rivaldo yasinye muri Rayon Rayon Sport. Sport. Niwe ugomba gusimbura uwo bita Haji. Mbaza ngo rero Rayon Rayon Sport, Sport ubwo mbere yo gukandisha akanyenyeri, Kuri 5500 byawe. Mbaza ngo 5500 ikibazo yagize ni byawe. iki? Ese ndya imboga? Bimeze Rayon Sport ifite ikihe kibazo? Rayon Sport, umuzamu Kuyate, imyitozo ya mbere ngo ntabwo ayikoze neza. Nabwiye perezida nabwani Kandi bari profil ikomeye. Kuyate Sebwato nababera ntibamubona. flop, umugura undi muzamu hakiri kare. Sebwato ntibamubona. Sebwato ntiyarahari. Yarahari. Ibintu bya Rayon nayo irivange iyo yishyura Sebwato Sebwato. nisubire muri jaune Reka noir. twizere ko Hari igihe wenda wenda ari amanota. Ari wenda yari ananiwe, Ari wenda umunaniro no ntaramera neza, kutamenyera. ashobora kumgira Kuko gutya ageramo afite agashyuha. profile nziza kabisa na palmarès. Ashobora kumenyera. Promising. Njyewe icyo nsaba ni kimwe. Akamera neza, Mubabwire izamu Rugaju, akarimetiriza. mumaze iminsi muganira. Polisi mwarayiganiriye hano na Beni Musa wayo. Ikipe bita APR twarayiganiriye bihagije. Rayon Sport turayiganiriye bihagije. Mukura hariya hepfo ihagaze neza, abakinnyi bayo ba Joseph Saki bande Oya, bose Mukura yo batangiye ihora imeze neza. Ihora imeze neza. Abasifuzi n'abandi bantu bose bajya babivanga, mwaretse tukirebera kandani. Abasifuzi bazatubabarire, ariko akantu kandi Umukuru nakubwira w'igihugu yabisobanuye kenshi, mwakwikubisa Kwizigira, mbere yuko tugenda. tukirebera icyo Amatora bita ya Ferwafa agiye kuba mu kwezi Kwizigira. kwa Mwaretse munani. ibintu bikaba fair. Mbere yuko Mukareka tugenda, tukirebera urusha undi mu Abayobozi kibuga, bashya ba Ferwafa akamugarika. bazazana ingamba. Umubwire. Amatora agiye kuba mu kwezi kwa Mwaretse munani. urusha undi akamugarika. Umva nkubwire akantu Nta keza. tubabare, mukareka kutuvangira. Umva nkubwire akantu keza abareba bararana. Uyu mwana Aha teni icyo bakwiriye ako gusigarana mwabika. Ako musigarana. Ako mwasigarana, take it home, akaba agashyira n'umwana. Ntahanye iki? Ngo utahaniye biswi umwana wanjye, ariko n'aka kajambo kaguma. Kagumana. Ngo rutahizamu bazanye mushya, ngo ntibamwita muri Kongo, ngo bamwita ngo ni attaquant tout. Attaquant tout puissant, ngo ni rutahizamu ushoboye byose. Perezida wa club nubwo yamugurishe bita Paul Kasembele, ni chairman w'ikipe ya DCMP. Ariko aravuga ati rya gatatu Lorenzo. Ngenzi Paul Kasembele gusa pe naririnze. Shyiraho gi. Aravuga ngo ikipe ngo abayobozi Kasembele ni gi. Abayobozi Kuko Gi, n'umuntu wagera kakongera Rayon Sport ka Gi. inama yo kugura uno Paul bamwita Gi- Gi Bukasa. Ubwo ni Paul Guy Kasembele. Ngo abayobozi bambanjije muri ikipe, kubera ko ari ekipe ni non profit organization, babuze uburyo bayigira business. Bavuga ati, Imana. "Ngiye kuyihinduramo business, nyigire ekipe y'ubucuruzi." Yaguze abakinnyi benshi, aravuga ati nanjye nibura reka nkashinga out. Ariko uyu mwana abakongomani bamukundaga muri Ariko uzi kuri commentaire, Facebook, chairman urebe bari kuri kumutuka. Facebook. Kandi ariho noze ndeba kuri Facebook bari kumutuka, bavuga bati Uzi ko- urafata tara ya mbere muri Kongo Uzi ko Gi Bukasa uyitange mu Gi Rwanda, Bukasa, how? Barabimubajije. Wabyumva? Abwira Tadeyo ngo ntabwo yaza mu Rwanda. Kasembele Aravuga mumereye ati, nabi cyane ntabwo chairman. amakipe yo muri Kongo nka za Mazembe zakwemera akasohoka. Aravuga ati uyu mwana ntabwo ashobora kubyemera, ndabizi. Nawe yari yarabyanze. Ikintu cyonyine cyamukomeza cyatumye Anta amwemeza, yaramubwiye ngo genda ubaze abandi bakinnyi b'abakongomani banyuze i Kigali, Banyuze i Kigali. birangira umwaka umwe isi ujya hanze. Reka mvuge akanyenyeri, Ni nacyo reka mvuge kizanye akanyenyeri. umwana Akanyenyeri nakire Alfred. Abareyo kuri ya gahunda yo kugura Bedi ndavuga code gusa. Kohereza murabizi, 000800. 00 8000.